ni amakuru ari kugenda agarukwaho mu myidagaduro ya hano mu Rwanda, cyane cyane turebye ku kijyanye na Miss Rwanda, aho kuri ubu ngubu ari amakuru ari gukomeza kugarukwaho n'ibitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni Miss mwakunze nshuti Muheto Divine ndetse na Miss Uwimana Jeanette, Miss Innovation 2022. Na makuru uri kubona ko ari gukomeza kugarukaho n'ibitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, nk'uko nari mbikubwiye nyuma yuko PrinceKid atawe muri yombi ndetse akaza kuza kuba yafungwa. Ngira ngo ibikorwa by'abamisi navuga ko byari byarahagaze anari cyo kintu kiri gukomeza kugarukaho n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ngira ngo kampani yateguraga Miss Rwanda ni Rwanda Inspiration Backup yaje kwamburwa ububasha bwo gutegura Miss Rwanda, hanyuma aya marushanwa aza kuza kwegurirwa Ministeri y'Urubyiruko n'Umuco. Ngira ngo ayo makuru mwarayamenye cyane nyuma yuko PrinceKid atawe muri yombi akurikiranweho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku mibonano mpuzabitsina. Ngira ngo icyo gihe ni benshi bibajije imishinga y'abakobwa ese bizagenda gute, ese mu by'ukuri ibihembo bari baremerewe bazabihabwa gute, iyo mishinga bagiye batanga baprezenta muri Miss Rwanda ese imishinga izakurikiranwa gute. Ngira ngo mwagiye mubyumva, hanyuma Ministeri y'Urubyiruko n'Umuco iza kuza gutangaza ko bazakora ibishoboka byose bakaganira n'abaterankunga. Ubwo aho ngaho ni ukureba ku bihembo abakobwa bagiye bitabira irushanwa bagiye bemererwa kugira ngo babihabwe, hanyuma babone n'ukuntu bakurikirana imishinga yabo. Ngira ngo uko nguko navuga ko ariko ibintu byasobanuwe benshi bajya mu rujo bati bizagenda gute. Ngira ngo wenda ngarutse ku kijyanye na Miss Rwanda, ibikorwa byabo byose byari byarahagaze usibye n'ibikorwa. Ngira ngo mwagiye mukurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo zigiye zitandukanye, barekeye no gupostinga, ukabona ko rwose ari ikintu kidasanzwe cyabaye. Abamisi navuga ko bapostinze nyuma y'uko PrinceKid ubujurire bwe buterwa utwatsi, hanyuma na nyuma y'uko n'ubundi na Miss Iradukunda Elisa aza kuza kuba yafungurwa, Miss Iradukunda Elisa Miss Rwanda 2017. Ngira ngo nyuma yaho nibwo aba ba Miss birekuye noneho bagatangira kwerekana uburyo ku mbuga nkoranyambaga zabo bameze ya mafoto. Abantu benshi baravuze bati kuri ubu ngubu ntabwo tukibona bapostinga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngira ngo mwagiye mubikurikirana umunsi ku munsi. Ngira ngo nshuti Muheto Divine, bimwe mu bikorwa yari yaratangije, ngira ngo hari nk'ikigo yize giherereye i Muhanga, ngira ngo niho yatangije ibikorwa byiwe. Ni programme yitwa igiceri programme, kwigisha abana bakiri batoya gusevinga cyangwa se kugira umuco wo kwizigamira bahereye ku giceri cy'ijana. Ngira ngo icyo gihe murabyibuka mbere y'uko PrinceKid afungwa, uyu mukobwa yasuye ikigo yizeho, hanyuma aza kuza kuba yashimirwa ndetse n'umuhate yagize. Donc abayobozi b'icyo kigo baza kuza kuba bamushimira uburyo uyu mukobwa yagiye abahagararira ndetse yitwaye neza muri aya marushanwa. Si ibyo gusangira ngo munarabyibuka, wenda kuri ubu ngubu igikorwa yari navuga ko ari inkuru kuri Uwimana Jeanette ndetse na nshuti Muheto Divine, ngira ngo nawe uyu mukobwa nawe yagiye asura ibigo bigiye bitandukanye agenda abagaragariza ubushobozi. Ngira ngo wenda nk'ibyo bigo yagiye asura ni ibigo n'ubundi birererwamo abana babana ubumuga, nyine ugasanga agenda abereka uburyo ukuntu yageze muri Miss Rwanda, n'abagomba kuba bakwigirira icyizere nabo ari abantu nk'abandi,
hanyuma ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo muzi ibihembo yagiye ahabwa gushimirwa nyuma hanyuma agenda ashimirwa muri ubwo buryo ibintu byagiye binezeza abantu benshi cyane ngira ngo kuri ubu ngubu aba ba Miss uko ari babiri bagize gutya baza kuza kuba bakora n'ubundi igikorwa navuga ko kiri kugenda kigaruka kubona abantu benshi bagiye batandukanye ngira ngo murabizi ko buri ku itariki ya 16 buri mwaka izihizwa umunsi mukuru wahariwe umwana w'umunyafurika nimujye ku munsi mpuzamahanga wabaye ejo ku itariki ya 16 wahariwe umwana w'umunyafurika Miss Rwanda 2022 ari we nshuti Muheto Divine na Miss Innovation 2022 Uwimana Jeanette ngo bifatanije n'abana bafite ubumuga bafashwa n'ikigo cya Hope and Homes for Children Rwanda banataka kumugaragaro ikigo ngo inshuti zacu gifashirizwamo aba bana cyubatswe n'ababikira b'impuhwe ni ibikorwa by'aba Miss bakoze impanuro batanze ziri kugenda zigarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye benshi bakagenda bishimira kuba aba Miss noneho batangiye kuba bakora ibikorwa byabo bari bayiriyemeje ubwo biyamamazaga mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda hanyuma abantu benshi batangira kubyishimira bati ni byiza cyane benshi bati twari tuzi ko PrinceKid akimara gufungwa ibikorwa byanyu mwagiye mutanga kandi twumvaga ko byateza imbere Afrika u Rwanda muri rusange umunyarwanda muri rusange bishobora kuba byahagarara ariko n'ukuri turishimye cyane ibyo ni ibitekerezo by'abantu bari kugenda batangaza muri uyu mwaka mu karere ka Kicukiro iki gikorwa cyahuriranye no gutaka umugaragaro ikigo inshuti zacu gifashirizwamo abana bafite ubumuga bataha iwabo cyangwa barererwa aho ngaho mu gutaha iki kigo cyubatswe n'ababikira bimuwe uretse abakobwa begukanye amakamba ya Miss Rwanda 2022 hari Musenyeri Uwumukiza Kazmin wari uhagarariye Kiliziya na Asumta Ingabire umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mu kiganiro Miss Muheto Divine yavuze ko yari yagiye kwifatanya n'aba bana kugira ngo abereke ko atari bonyine ahubwo n'abakuru babo babatekerezaho kimwe n'uko igihugu kibafiteho umutima ati n'abana bafite ubumuga ariko bafite imbere heza ati turabizi ko ufite ubumuga aba afite ubushobozi ikibura ari ukumuha amahirwe yo kubukoresha bikamugirira akamaro akanagirira igihugu akamaro ni muri urwo rwego rero twifuje kujya gutera imbaraga bariya bana tukabasura tukareba n'uburyo babayo ngira ngo nk'uko uriho urareba kuri iyo screen yawe urabona ko abana bishimye cyane ubwo babonaga aba ba Miss bagiye kubasura ngira ngo urabona ko ari ibintu bishimishije cyane biri gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye Miss Muheto Divine yakomeje avuga ko kuba yari yajyanye na Uwimana Jeanette watsindiye ikamba rya Miss Innovation kandi afite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga ibi bikaba isomo rikomeye rikwiye kwereka abakiri bato bafite ubumuga ko bafite ubushobozi kandi hari byinshi bakwimarira bo ubwabo ndetse n'igihugu muri rusange ngira ngo urabona ko ari ibintu bishimishije ni ibintu biri gukomeza gutrendinga cyane mu bitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ubwo banjyaga gusura aba bana ndetse banataha iki kigo cyitwa inshuti zacu ubona ko rero ari ibintu biri gukomeza kugarukwaho ndetse no kwishimirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye nyuma y'uko PrinceKid atawe muri yombi hanyuma abakobwa bakaza gukomeza imishinga yabo nyuma y'ibibazo abantu benshi bagiye bibaza aba bakobwa ko bareberwaga n'ikirwa Rwanda Inspiration Backup kuri ubu ngubu aho Miss Rwanda ntabwo yasheshwe aho kuri ubu ngubu bizagenda gutura ko rero ari ibintu byiza cyane biri gukomeza gushimisha abantu benshi bagiye batandukanye nagerageje kujya kuri Instagram z'aba bombi haba Uwimana Jeanette
ndetse na nshuti Muheto Divine, ngira ngo nshuti Muheto Divine nawe yaraheruka gupostinga kera cyane mbere yuko PrinceKid atabwa muri yombi, yagize gutya aza kuza kuba ya postinga amafoto, ngira ngo uriho urayareba kuri iyo screen yawe, ngira ngo aya mafoto ya postinze yanditse amagambo y'icyongereza, yagize ati today I'm honored and grateful for the opportunity I had to celebrate the International Day of the African Child together with children with disabilities. The theme for the Day of the African Child is eliminating harmful practice affecting children's progress on a policy practice since 2013. Ngira ngo ni ibintu byagiye bishimisha abantu benshi bagiye batandukanye, uburyo yerekanye amarangamutima, yerekana uburyo yagiye kwizihiza umunsi mukuru w'umwana w'umunyafurika yifatanije n'ababana n'ubumuga bugiye butandukanye, avuga ko byari ibintu byiza cyane kubana nabo, ngira ngo ubutumwa nagwaye yabagejeje cyangwa se nakubwiye yabagejejeho, ngira ngo wabwumvise, ngira ngo ibitekerezo ntabwo nabisoma byagiye bitangwa kuri ibi bikorwa byatanzwe kuri iki gikorwa nshuti Muheto Divine yakoze, benshi bavuga bati ni ukuri turakwishimiye cyane, bati ibikorwa byawe ni byiza cyane, abandi bati twari tuzi ko utazongera kuba wajya mu bikorwa bya Miss Rwanda, bati ni ibintu byiza cyane turakwishimiye cyane, ati soje rwose ati own miss, bandi bati ese baguhaye imodoka yawe n'ubundi modoka y'uyu mukobwa iracyavugisha abantu, ati uyu mukobwa ni mwiza bikabije, so az ni bikorwa bye nge birankoma cyane, ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane byagiye bitangwa kuri ibi bintu nshuti Muheto Divine yakoze, ngira ngo no ku ruhande rwa Uwimana Jeanette bari bajyanye nawe yagize gutya za kuza kuba ya postinga nawe kuri Instagram nawe yiwe, hanyuma apostinga n'ubundi ajya mafoto ubona ko yagaburiraga abana babana n'ubumuga, ngira ngo uriho urabireba kuri iyo screen ya wari kumwe n'abayobozi bagiye batandukanye na nshuti Muheto Divine, hanyuma yagize ati with pleasure and joy thank you Hope and Homes Rwanda, a child with disability deserves the light as others, aho yagize ati n'ibyishimo byicyana ati mwakoze cyane, ubwo ashimira uyu muryango wita kuri aba bana, hanyuma aragira ati umwana ubana n'ubumuga ati akwiriye uburenganzira nk'undi mwana na watandukaniye n'undi mwana, hanyuma abantu benshi n'ubundi bamanura ibitekerezo byinshi cyane bashimira ku bikorwa nshuti Muheto Divine ndetse na Uwimana Jeanette bakoze, bavuga bati rwose ni ibintu byiza cyane, bati mukomereze aho ngaho tubari inyuma. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, kamaze nkurarikire, niba utarakanda subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment kugira ngo nitujye dukiraho inkuru ubujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane, uwiteka akomeze abarinde.